yongeye kubasuhuza kandi mbaho ikaziabo turi kumwe kuri uyu mugoroba ni jean paul turayishimiye ku itariki ya 17 kwezi kwa cu aa kigano cyacu kiribanda cyangwa se inkuru yacu nyamukuru niribanda ku makuru yangezeho amakuru adasanzwe amakuru avugwa ku bintu byasaga n'imyigaragambyo muri rdf ubwo abasirikari bari bagiye guhembesha amafaranga yabo bari biteguye bagasanga ntabwo ariyo babaha ahubwo babwira ko bagomba kwemera ayo batari bategereje ayo bagenewe atandukanye n'ibyo bari barabwiwe ibi rero bikaba byarazanye umwuka mubi aba basirikare baje kugira bajyanwa baburizwa pandagali cyangwa se ikamyo bajyanwa mu bigo by'amahugurwa bisa n'ibihano reka rero mbere y'uko nza kuvuga kuri iyi nkuru mbanze mbabwire izindi nkuru nazo ntashaka gucaho zihutirwa nazo ariko nzagarukaho mu bindi biganiro mu buryo burambuye inkuru ya muhozi i kigali benshi bagiye bayigarukaho ariko ikibazo cya kafurizone hariya aho kagama afunga imihanda yose ngo ni siporo bagiye gukora nabyo mbona abantu benshi tutabitindaho kandi dukwiriye kubitindaho iyo ubona buri kwezi ngo ni ugukangurira abantu gukora siporo bagafunga umuhanda bakajya mu mujyi wa kigali muri matius cyangwa se muri centre vina kagame gafunga umuhanda bakava sinzi iyo bava bagera ubuzima bw'abandi bwahagaze abagurisha za kiyosike baraziciye abari ku ku tuduka two ku ruhande ntabwo bemerewe gucuruza ahandi hari abantu bagombye kubabyungukiramo bakavuga ati tugize amahirwe turagurisha amazi yacu ku ruhande ariko hariya nta nubwo binashoboka keretse uba mu nyanya ntabwo ushobora kuvuguta indagurisha abantu pome cyangwa apu ubwo butaro barabuciye ni ukuvuga ngo ubuzima hariya buba bwahagaze kandi ibintu byose mu rwanda muri izo kuba wa maksimize ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe kiba gikora mu gihe bari muri zone ngo ni siporo erega ikibazo cy'abanyarwanda ni uko ibintu byose duhawe tubimira bungure umuntu akavuga ati kagame yateguye ngo kafuri zone mu gihugu cy'u rwanda cyangwa muri kigali tugahaguruka tugahaguruka tugatangira gushimagiza ubwo ntabwo ugenda ariko ndavuga abari i kigali mu rwanda ngo igikorwa gishyashya agashya muri kigali ntabwo ureba ubuzima bwahagaze hariya abahacururizaga abariho hafite ibikorwa badashobora gucuruza kuri uyu munsi badashobora kugira akitivite zisanzwe benshi baranavuga bati abaturage bagihe siporo ya hehe siporo ya hehe ko ari ibintu byo kwishongora no kuri bariya ababikora ko ari umukuru w'igihugu umugore we abajepe bari mu mujyi urabizi niyo yagiye ahantu abaturage bateguye igihe kinini abafite abantu bagera kuri magana bagenda bamwirukanka inyuma none se murebye ariya mafoto mushobora kubumbwira ko abaturage bari muri iya siporo ntibangaye yenda inyuma baraza da yatashye ariko ataraza anagihari ndakurahiye ndakurahiye biriya ntabwo ari siporo ni ukwiyerekana ni ukwishongora none se niba ari ukubakangurira yagiye ayikora uyu munsi noneho da akareka ubutaha abandi bakayikora ariko buri gihe niwe uza kwifotoza hariya ngo yagiye n'amaguru ese habuze iki haba u rwanda ko rwitwa u rwanda rw'imisozi igihumbi habuze iki ngo bajye kuri treyili bakore utuyira imiraho banza arizo ariko nabyita treyili iriya miraho cyangwa imiraho ariko bagiye kuvuga imbuga uturiya tugira abantu banyuramo bakanyuramo bazamuka batambika bamanuka bagaruka iyo batashye abantu bahitamo umusozi bakajya cyangwa se imisozi nk'ibiri mukajya muri za tereyo dufite za gabiro dufite mojari dufite mo kigali ofu kose ndabivuga ibingibi ndabizi ko batajyayo ubu bwoba baba bafite n'ubungubu hariya muri santerevini nta muntu ubuzima bwahagaze baba buzuye muri uriya mujyi ariko igikwiriye ni uko bakaya bashyiraho izo za treyili zirahari mu misozi nkiri ya leta za monjari n'ahandi bakahasekiriza noneho abantu bakajya bajya muri hayikisi niko tubyita abantu bakazamuka imisozi cyangwa se bagakora nyine icyo kindiyon bya siporo ariko bakava mu mujyi yes mu muji kafri zone naha ngaha cyangwa se hari igihe tuba o mu bihugu nka new york cyangwa se muri boston cyangwa se dc washington hari aho bigera bagafunga ahantu bakagira ibintu bya street shows, street shows cyangwa se nk'abantu bafite za talent abantu bafite ubumenyi runaka talent cyangwa se abantu benshi bafite impano impano runaka bakaza kuzerekana aho hantu nka buriya nka kafuri zone mu mujyi wa kigali bayikoze ariko abo bantu bafite izo mpano bakaza kuzerekana ari abakiriya imikino ngororangingo ari abakora ibintu bya cyangwa se byo kuririmba utuntu tw'uduhutwa tubareba ba korobate ibyo babikoze urumva icyo gihe ho biba bisa naho ari ibintu nyine kandi nabyo ntabwo ari ibintu bihoraho bireba ibintu bimwe buri gihe baba bahinduye ibyo twabyumva ariko kujya uvuga ngo kafurizone buri gihe kagame yajya hari n'igihe iyo taje kugenda abanza batanayigira abanza bafunga umuhanda ari uko yaje gusa byari ariko si i kigali nzabiperereza nako nzabibaza sinashatse sinishitaye no kubibaza kuko nzi ko kireba ubwacyo kirapfuye ariko abantu ngo ni byiza aba bahombeje ntushobora kubavuga uzi ibiciro mu rwanda byarazamutse bigeze ku menyo ariko iki cyari igihe cyagombaga abanyarwanda bari bakwiriye kuba bashakisha kubita imipfunsi ahantu hose hashoboka ariko siko bigenda kubera iki kubera bagomba gukurikiza ngo kagame yavuze ngo umufunge umuhanda ndashaka kugenda n'amaguru noneho yazanye muhozi aje kumwereka uko kigali isukuye ibinebi ibintu birwaje birwaje nabonye n'uwo mucuti we nawe umugane ejo bundi avuga ngo ashyira kuri ye ngo imyaka itandatu ngo nanagiye ngo niba ari Singapore niba ari hehe dore uko hasa ngo tugomba kubihindura ngo tugomba kubihindura muri kampala none se ubu byonyine uravuga ngo mu myaka itandatu iyo myaka itandatu irarangira uhererekana ifoto y'imyaka itandatu ishize nguko wasanze hanze hameze ariko uruhu uravuga muri kampala muri fiyuca ahazaza hejuru narababwiye ko ntajya tutavuga ubusanzwe ntakunze gukora politiki kuri politiki zo hanze ariko iyo uyu muhozi ntabwo umuhozi ntabwo ari umunyara ntabwo dushobora kumu kumusiga ntibishoboka kuko yigize umunyarwanda yigize politiki y'u rwanda na kagame nibyo yashyize imbere birero nawe kumu kumuhegisipoza ni faya gemu turakwiriye kubikora ntabwo ari kurengera kuko muhozi ni kuba ari kuri ibi bintu by'u rwanda ndetse abivuga kuturusha twebwe akenyere nawe azajya avuga ibintu natwe tubire tubijore cyane cyane ko ubona nabivuga kuruta uko avuga ni bugande ibi rero bikananyereka umugani bariya banyarwanda bagiye bandika bariya bo muri za new times igihe rushyashya bavuga ko ari umusazi ko ari umusazi arara mu tubari aba yasinze igihe cyose ubwo yabaga ariko ataraza mu rwanda ku nshuro ya mbere ibyo byose birandikwa reka nzabigarukaho mu kiganiro cy'icyongereza bimaze kwandikwa hari i kigali mu rwanda noneho afata inzira ajyayo ibyo rero bishobora kuba bigaragaza ko koko ibyo bavuga ari mu urundi ruhande bashobora kuba bafite ishingiro ni gute umuntu yaba atukwa amagambo nk'ariya bamwita umuntu ufite umutwe udakomeye bavuga ko ari umuntu w'ibitabi gusa n'utubari nta kindi yarangiza agafata mu gitondo ati nagiye kureba aho wange azi neza ko aribo niba abizi ariko arabizi umujyanama w'umukuru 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 aribo babyandikisha ariko rero ngarukire na muhozi nawe kubwi nibaza ko n'abariya ari kagame n'ababyanditse na efuperi ubwabyo aba bashyize ku karubanda aba ababegisipoje gute rero niba bavuze bati n'umusazi yararangije ntahasigaje ibyo akora ntanukwiriye kubyitaho byarangije ejo mu gitondo ati ndaje nje kubonana na kagame akakirwa na batopu babandi ku rwego rwo hejuru yenda bajye bongera bavuge bati abasazi babiri bahuye akosita babivuga mu rwanda ndabizi ariko nicyo bisobanuye niba aba babyandika bavuga bataba ni abasazi uwo musazi akaza gusaba randevu ataje muri konsiritasiyo y’uburwayi ataje kwisuzumisha ahubwo ari ukugira ngo baganire bagirane ibiganiro hamwe ni uvuga ngo ni abasazi babiri baba bari kumwe nibo batanabivuga babona ko baba babitekereza muhozi rero i kigali ibyo bya zone n'ibi byose bakorana na kagame kuko wanabona ko ari ibintu by'abasazi babiri bahuye iyi nkuru nzayigarukaho no mu bindi biganiro haba no ku iteme cyangwa se aha ariko mu rurimi rw'icyongereza nzagaruka kuri ibi bikorwa bya muhozi mu minsi iri imbere cyane n'ibintu kabarebe yavugaga cyangwa se yavugaga ku bugande muri rusange ariko mbere y'uko ngaruka kuriya nkuru y'abasirikare bakoze ikintu gisa n'imyivumbagatanyo reka banze mvuge gato kuri patrick muyaya patrick muyaya ni umuvugizi wa guverinoma ya gishekedi ntabwo ntibumutindeho kuko ngira ngo namwe mu mwiyumvire ndetse mbere y'uko ngira n'ikindi mvuga reka mu masegonda make mwumve ni ndabona umunota umwe n'imasegonda nka mirongo itatu mwumve aya magambo yashubije nyuma y'uko umunyamakuru yamubajije ku bijyanye n'imishyikirano na emu venturo ni ururimi rw'igifaransa ndaza mvuge munce ya icyo yavugaga de la question du M23. C'est catégorique pour nous. Il n'est hors des questions de négocier avec le mouvement terroriste. Ça, c'est évident. Il ne faut, il faut pas qu'on qu s'efface des illusions là-dessus. De toute façon, pour nous, le M23 n'existe pas. C'est une entité qui existe parce que le Rwanda veut que le M23 existe. Alors, si nous sommes déjà en train de négocier avec le Rwanda, pourquoi on perdrait le temps avec le M23 De toute évidence, ici, pour nous, nous sommes engagés, comme je l'ai rappelé la dernière fois, sur des voies diplomatiques qui pourront nous permettre de trouver le résultat, mais parallèlement à cela, nous nous organisons parce que nous devons être sûrs que nous avons partout les ressources de, de, de défendre les territoires. Si aujourd'hui, par exemple, à Bunagana, il s'observe cette forme de, de des statu quo, c'est justement parce que nous avons souscrit à un processus de paix des négociations où nous avions dit, dit qu'il fallait cesser les hostilités. Et nous allons, nous voulons faire une économie Descend pour nos populations. Nous voulons que les Congolais se déplacent moins parce qu'il y en a déjà plus de 200 000 qui ont été déplacés du fait de cette guerre. Et donc, il est tout à fait normal pour nous d'avoir une certaine attitude. Mais parallèlement à cela, il y a plusieurs groupes armés qui pullulent, euh, notamment dans les massissiers, dans les autres parties de la province du Nord-Kivu. Ce sont des points autour desquels les forces armées de la République démocratique du Congo s'activent pour être sûr que la réponse régalienne est donnée à la question. kuba tumva ururimi rw'iki furansa rero muri ayo magambo make avuze umunyamakuru yaramumajije ati ku bijyanye na negosiyasiyo cyangwa se imishyirano iteganyijwe ko ibiganiro bigiye kongera gusuhukura hariya muri Nairobi robine amara n'imitwe yitwaje intwaro iri hirya no hino mu gihugu yamubwiye ko bazabigenza ku bandi ariko kuri yo mu ati ntabwo numva hari impamvu iki kibazo twagitindeho kuko twarabisobanuye kandi niyo niko tukigihagazeho ntabwo tuzaganira n'umutwe w'iterabwoba ariko icyatumye mbivugaho cyangwa se mbigarukaho mwara inshuro nyinshi mwarabyumvise ko bavuze ko batazigira baganira n'imitwe bita ko ari iterabwoba bafashe pozisiyo nziza cyane bafashe uruhande rwiza cyane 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 ko u rwanda mu bizwi ko aricyo kintu cya mbere baba bavuga iyo bavuze ku bantu barwanya ubutegetsi ariko reka ntabwo ngewe nshaka kuvuga kuri ibi sinshaka kubayobya ibyo yavugaga yavugaga ko tuzaganira n'umutwe turabwoba aranavuga ati ubundi turane gosya gute na m abo turimo turane n'u rwanda ni iyo twajya kongera kuganira na mventura kudukora mu buhimbukubereke kandi birumvikana turi mu biganiro n'u rwanda u rwanda ni rwo rwemeyere ko rwo rwaduteye u rwanda ni rwo mventura iriho mventura kubera u rwanda kandi turi mu biganiro nabo noneho turagiye kugana na mventura ibi rero ubu ibyo ni byo yavugaga ngewe jean paul nabishimye cyane kandi impamvu nabishimye ni uko ibi ni byo mvuga buri munsi buri munsi muvane muri voka mu magambo yanyu muri za disikuru zanyu uwabateye muramuzi ni nawe bajya ku negosi ya murangura niwe bavugana iyo bavuze ngo emuventi rwa ngo ikibazo cya emuventi rwa kabare barahaguruka biruta ubusa agahaguruka agahaguruka n'abandi ba delegatio za ba nyakarundi n'abandi ntabwo ushobora kubumbwira rero ngo baratinze ubu ngubu ni bwo bwa mbere patrick muyaya yabivuze n'ubundi barabivuga basanzwe babivuga ko ikibazo ari leta y'u rwanda kandi na prime minisitiri wo muri kongo yarabyivugira avuga ati se ntibireze ubwabe icyaha ariko ubu yabishyize mu busobanuro bwiza bwo kuvuga ati nta n'impamvu rega kuko aba baduteye tuganira nabo bo turi mu misyikirano na ntabwo numva ukuntu twayakongera tukaregosera ibintu biri duplicate n'abantu babiri kandi ari umwe aha buravu buravu kuri iri jambo cyangwa kuri iki gisubizo kuko niyo ntandaro yo kuhadirisa n'ikibazo kuko niba uza kuzana ibyo bintu byo kuvuga ngo hari emuventura leta y'u rwanda oya ni umwe ngewe nta n'ubwo mvuga emuventura ntayibaho emuventura ifite abayobozi barahari abayobozi ba politiki ifite n'abayobozi ba gisirikare ariko ntabwo ari ntabwo ari force zishobora kokipa cyangwa kuguma gufata hariya za zikahamara igihe zahamaze zikahirukana efahadesi na monusiko ntibishoboka ubu rero iyi ni intandaro nziza kuri ibi bya kubya kuri kuri nibura kubanza kuvuga ati kibazo dore ntibabicaye ku ruhande ntibavuge bati emu ventura ariko bazi ko bavuga ibintu kuko baba bagiye muri ya mitego ya kagame kuko kagame arashaka ko ariko babyita ariko nawe wareba murebe intore n'uyu munsi ubundi udategereje za komentari komensi zanyu batukana bavuga ibintu bye bariya bantu niba hari umuntu wakabagiriye i muwe wa mbere n'igiyewe ni abantu tuziranye ni abantu twabanye twaturanye iki nashobora na rimwe gushyigikira ni umuntu wakwibeshya yuko wakorana na kagame na fpr ngo utegereje ko bazaguherekeza bakagushyira mu ngobyi bakaguheka nk'uko museveni yahetse fpr noneho ngo bakaguha bakaguhesha icyo ari cyo cyose na gusa ko no kubyizera ubwabyo uba ubibeshye kuba rero mbivuga muri aya magambo si urwango si ukutabakunda ni abantu tuziranye ni bamwe bamwe ni na bene wacu abandi ni abaturanyi abandi ni inshuti ariko ibi ni hahandi umuntu ashobora kubwira ati ngiye kwiyahura ntabwo uvuga mu mujyane biriya rero ni desiziyo yenda bashobora kuzaregeta cyangwa se bakazageraho bagasobanukirwa cyangwa bakageraho bakavuga bati kagame ni shitani koko noneho nako twari dusigaranye tukavanyeho ntabwo nibaza ko bikeneye ikindi gihe byararenze ariko ni ibyo nyiningi y'ibyo bya kagame na fpr ntabwo ubu ngubu ntacyo batazi guhera kuri za sendepe yewe nizo za afudere ndetse twagiye tureba n'ibya kabira n'akabira niko byagenze ntabwo nta muntu n'umwe bigeze bashyigikira ngo amureke acuke ntibibaho kabira baramushyigikiye agiye gucuka barakubita ababwira ati ndashaka gucuka baramwica kabira umuhungu we bo barakomejezannye we baguma bakina n'utwo dukina ariko nako kubera ko atarafite ubona ko kongo ntabwo yari afite iriya pasiyo cyangwa se niba nabyita patilotisi simbizi uko nabyita ubonaga ko nawe yaporotejaga ubutegetsi bwe kuruta igihugu cye niko nabivuga mu buryo bugufi ariko busobanutse kandi bwumvikana we yaravugaga ati oke abaturanyi bangenda bazi ntibashitanye n'amadayimoni ariko kugira ngo ubutegetsi bwangi izi manda zanjye zikomeze reka nkomeze nkinana nabo mbahaka mbahaka ariko ngewe nange ubutegetsi bwange bukomeze ibyo nicyo niyo sitarategi yafashe ariko ibyo ntabwo wavuga ko ari ugukunda igihugu ko ntabwo undi umunyekongo ubu nubwo ariho navuke nk'ahakure ariko ibyo ni politiki abanyekongo bashobora gukorera na kisekedi rero aza avuga ati ngewe ndabaha imikoranire hagati yacu nta ntakibazo mwunguke nange nunguke ariko sinshaka iyo za imfiritirasiyo n'ibindi ibyo rero kagame ntashobora kubikora kuko azi neza ko ntabwo ashobora gucuruza zahabu ziciye mu mategeko iz'ubujura nizo zirimo amafaranga izindi yagenguka kihumbi se ku kiro ibyo ntabwo ari ubwo bucuruzi bwa kagame kandi ahemba n'abantu ushaka ibyo yiba za miliyoni yari yaratangije inganda yari yatangije inganda muri mujyi wa kigali barazifunguye abantu bavuye za dubayi na he ngo zirazitunganyize aho bazivanye ese none isosi umugani w'abanyarwanda ariko ya migani yo ku muhanda ni isosi bayimenyemo inshishi muyaya rero yavuze ati abo turwana nabo turimo turanegosi yakoze cyane reka ngaruke ku kantu ntari butindeho kubaho ndaza kukavuga kuri raditemi cyangwa nzakagaruka no kuri cyangwa nzabikore no kuri live ntabwo ntibubitindeho kontaraseptioni ibinini byo gukumira inda ku bana b'abakobwa abana b'abakobwa mu mwaka ushize wonyine bavuga ko u rwanda abamenyekanye ariko ngo bihu makumyabiri na bitatu by'abana batarageze ku myaka y'ubukure batwise inda tini nivuga ngo baba bataragera kuri makumyabiri niba koko uko byanditse ariko bivuga tini n'abo bafite imyaka irangirwa na tini kugera kuri nayinitini kuva kuri itaratininayinitini none rero niba abo bantu ba tini abo bantu bafite iyo myaka kuva kuri cumi n'itandatu kugeza ku nshingano cumi n'icyenda baratwise ibihumbi igera kuri makumyabiri na bitatu abadepite bakavuga bati mva ibintu ntibiteye isoni muri ke dutangize gahunda yo gukingira aba bantu hari aba barafashwe ku ngufu hari aba barabikoze babishaka simbizi kuko niyo mpamvu ntabwo ubundi ari ibintu bya reppurese wajya gufata ari ugufata ku ngufu washakisha ababikoze ntabwo wajya ntabwo wavuga ngo mu rwanda bafata ku ngufu abantu bageze ku makumyabiri na bitatu ni ukuvuga ngo hari impamvu ahubwo hari ikibazo nk'uko umudepite umwe yabivuze n'agenda yamiranye nawe hari impamvu nyamukuru iteza biriya bintu aho bituruka ariko niba nshobora kuhavuga hari ubukene hari uko ba nta oporutinite zihari ku bakeneye ku banyarwanda ba giseseka rubanda ni nayo mpamvu badashaka kugira icyo babikoraho kuko byinshi barabizi ko ari ibintu fpr yakoze none bazanye itegeko ngo rya contraception ture mureke dutwentodize abantu bajye bagura ibinini abadepite babyanze sinzi ko ndiho banenga kubera ko babyanze icyo ntenga ni uko nta bundi buryo batanze bwo kuzakemura ikibazo ariko icyanshe cye yendana na vuba ko aricyo cyatumye ntambivugaho ni ukumva ni ukumva abadepite bavuga bati impamvu nyamukuru itumye tutemere ibintu ni ukubera umuco wacu w'abanyarwanda urumva umuco ngo utemerera gutuma banywa ibinini byo kubakingirira inda noneho no kwizera kwacu mu mbabarire mu mbwirire niyo mpamvu ko nashaka kubitindaho none se inda ntabwo muzazihagarika bazakomeza kubyara ariko ngo ntitushobora gutanga ibinini kandi ntabwo ari ukubihata ubishaka niwabikoresha ni iki mushobora kubisobanura guti bibiri kumva depite avuga ati umuco wacu nk'abanyarwanda kwizera kwacu amburevabo umuco no kwizera mubisobanuramuteko ari byo bintu byatuma batemera abana kugira ngo bajye gufata ibyo binini niba nta yindi sorisiyo bafite geramuvuge muti ntabwo hari ubundi buryo twashaka ibisubizo ariko abandi badepite bo ntibagize n'ikibazo nako ntibanatinye no kuvuga ngo ibi byinshi biterwa n'uburangare bw'ababyeyi muribaza inshingano zabo barazitaye baraziretse birababaje cyane reka rero ngaruke ku nkuru yacu umunyamukuru ni inkuru navuga ko nta handi hantu iravugwa kandi n'icyatumye kigali nayo yarashyize mu imbaraga zose ngo itazasohoka ni ukugira ngo nako yita zubita isi imbaraga zose ngo abantu bave muri kigali ni ukugira ngo itazamenyekana inkuru yacu nyamukuru ni iy'abasirikare bari bateje akavuyo muri css cyangwa se muri rdf ubwo bari babwiwe yuko amafaranga yabo ayo barabategereje atari iyo biboneye uti byagenze gute rero aba basirikare ni abasirikari bari baragiye muri mozambique bajya kugenda babeshwe ko bagiye muri misiyo nk'izo basanzwe bakora nka zirya zo muri za un n'ahandi za sudani muri car ariko murabizi ko muri car ariho muri afurika yo hagati santara afurika hari ibice bibiri noneho barababwira bati bo bababwira ko bagiye nyine muri misiyo hanze kandi bazi ko abagiye iyo bagarutse babaha amafaranga kandi n'aho igihe bagendaga nibyo bari barababwira kuko kagame yari azi ko ategereje guha bizava kwa makuru makuru yari ashobora kuba koko ntabyo yabahaye uretse ko numvise ubu aribwo batangiye ku ngo muri european union ngo barebe ko ingabo aba abameliseneri b'u rwanda ko babaha amafaranga bakarwanya intambara zabo ibyo bintu murabibona ko no muri kremi ntabwo amerika n'abandi baravuga bati twabaha ibikoresho ko ntidushyirayo abasirikare ariko u rwanda niho bavuga bati ho mwebwe ubuzima bwanyu se ko nta muntu uzaba ubaza ni kagame gusa kandi yarabyemeye barababeshye bafite umujyi muri mozambike muduteze ishema nk'u rwanda muzagaruka n'udufaranga twanyu muzaba mudufite baragiye bagezeyo bararwana koko bakora akazi keza barashimwa kandi murabibona barangije barabahinduranya barimo barabahinduranya muri ino minsi babahinduranyije abageze i kigali bajya kuri css css rero ni iriya banki ya gisirikare ni iriya sevingi ya gisirikare noneho bagiye kubabwira bati mubiheho amafaranga ya yandi bari babara ku munsi bazi ko babarirwa basanga nta rumiya ahubwo hari ya mishahara yabo nayo bafatiyeho ibyo bita divansi kuri saleya mbese barabigiye bafataho inguzanyo mbere y'uko bagenda ngo bayisigire imiryango yabo ibyo bari basanzwe bakora batahari bazagerageze kujya babikemuza utwo dufaranga twabo basiga batanze iza porokirasiyo ayo bazajya bayakata bakayaha abandi abandi barafashe inguzanyo basigara babakata ayo kwishyura bagarutse basanga ya yandi ntakwiye n'imishara ntikwiye ubundi abagiye za sudani bamaze amezi atandatu baba bafite nk'ibihumbi bine by'amadorari baba bafite amafaranga amwe yo kurya nayo baba baranayabitse yesi inyange bafite uburyo bagenda babakuramo babiba amafaranga bohereza amazi avuye i kigali za nyange bakagurisha bakajya bafata ariya mafaranga bagombye kuba bagura ku ruhande ariko bakagura mu nyange cyane cyane kuko barwara bategetse sinzi niba ariko bikemezwa ariko uko aho mbiherukira inyange yajyanaga amazi muri sudani noneho abasirikare bakajya ariho bakura amazi kandi hari ikibazo cy'amazi ubwo ubucuruzi rero bakavuga bati amafaranga y'iyo n'iyo nibahaye azajya agaruka mu kigega cya kagame mu mufuka wawe ariko ibyo ntabwo ariyo nkuru yacu uyu munsi nibura bo baragiye ayo nayo bavuga ati nayo kunywa amazi bakayagupangira bakayaguha bakagukata ariko urumva ko ni nk'idorari rimwe niba baraguhaga nk'ayo ngayo icumi yo kurya ku munsi nibura ukaba uzi ko usigarana yenda de arindwi aya ariko atandukanye n'andi babaha ya sitayipeni twa dufaranga tundi babagenera kandi bataha bagasanga imishahara yabo iruzuye iracyahari aba rero bavuye muzambike bageze i kigali basanga ni yayandi nayo bafatiyeho inguzanyo ayandi batanze za porokirasiyo ko bayakuraho bakababwira bati toreye iyo ufite barumirwa bamwe baravuze ati ntabwo tuyafata basaba inama inama iza kubamo ikintu cyabaye nk'imyigaragambyo kimeze nabi ubushyamirane bararakara cyane uyu munsi rero icyabaye barabafashe babakubita mu ikamyo amakuru ndiho mbabwira ndiho ndayasoma nk'uko bayanyandikiye babakubita mu ikamyo babajyana mu bigo bya ngo aho kuba wakoze amakosi ngo babikubahiriza kuba bakoresha amakosi yitwa rifuresha rifuresha kosiso bashaka kubakoresha iyo myitozo yo kubanyuza ni nko kubasubiza mu buzima bwa gisirikare rifuresha ni nko kwibutsa sinzi iyo myitozo ukuntu ayibwa mu kinyarwanda ariko ntabwo ari imyitozo iri sipesiyarize ni bya bindi basubiramo by'ibanze akarasisi ka gisirikare amasomo asanzwe disipuline ibyo rero ni byo babajyana nyuma y'iki gihe bamaze bari muri bari gabiro nako bari gabiro niho babajyana muri za rifuresha ndetse no muri za gashora nyuma y'igihe bamaze muri Mozambique bagiye rero kubakora iyoza bwonko iyi refuresha nta kindi igamije ni ukugira ngo bagereyo abapisi batangire bababwire ibipindi bababwire bati murimo gukunda igihugu bamwe bashobora no gupfa bandi bagafunga noneho abandi bakazavayo hashize ayo mezi bya bintu byo kwishyuza byarabavuye mu mutwe baranabiretse ahubwo batangiye kujya bavuga bati imana idufashe twavaha gusa dushimire ko tukiriho tuvaho dusubire mu buzima tuve muri aho badukingirane ibiro ni ibihano ntugire ngo iyi rifuresha ni ikindi ubundi ni igisirikare niyo habaga hari nk'abantu bitwaye nabi baranabyumvise igihe cyanyungwe ko abantu barwanye zira ntambara za mbere za nyun baisbasigaye bagiye gukora ati ntabwo turi bufunge batayo yose ariko turabohereza muri courses bongere basubira inyuma ni ni ibintu bigaragaza mbese iuuga ngo igisirikare mwarakibagiwe cyangwa mwararegeje ntabwo mugifite disipurine ya gisirikare ibiro ni byo bakoze babatwara muri babatwara muri izo za rifuresha ni uburyo bwa mbere ni ukubahana kubibagiza ibyo barimo nibarangiza bazabagarure byararangiye ibi rero byo gufata ugahana abantu abasirikare bagiye muri misiyo mu muri misiyo mu kindi gihugu ku rwanda kuri kagame hariya cyangwa se nuko byabaye intapurite cyangwa nk'uko wabisobanura ukurikije uburyo bababwiye kubya amafaranga kuri bo ni nko kubabwira bati aho mwagiye ni nk'uko mwajya gukora gikongoro cyangwa se icyangugu cyangwa se ku kibuye ni akazi ka minadefu mwagiyemo kuva mu mwambutsi mbibi ibyo ntacyo bivuze niko yabivuze mbese muri make guverinoma yarababeshye guverinoma yakoresha amatirike kugira ngo babamotive bagende ariko ni byiza nubwo bibabaje ni byiza ko bigarutse ukuri ukajya ahagaragara ba bantu birirwa bavuga bati banga leta n'abo basirikare babyiboneye abapfuye hariya ni ukuvuga ngo nabi rero byo kuba ngo imperekeza nta kintu bahabwa kuko ni nk'aho waguye ku butaka bw'u rwanda ntabwo bamera nk'uwo ntasezerwaho cyangwa ahabwe imperekeza n'amafaranga yasiranse nk'abaguye mu butumwa bwo mu kindi gihugu ibi biri rero ngendongera ngo agaruke kuri bariya bakazura mu baraka n'abandi ese koko nk'ibi bintu barabibona bakavuga ngo bazabisobanura guta amateka cyangwa se mu mahe isitora y'abanyarwanda Ni gute ushobora kuvuga ngo kagame yifitanye ubucuti na nyusi yarangiza muri ubwo bucuti bwe akoherezayo abasirikare b'igihugu bagombye kuba ari ab'igihugu ariko batari ab'igihugu uko bigaragara bakajya kurwanya intambara nyinshi warangiza ukicara hariya mu biro ugashyiramo kirimatizere ngo ndishe budite amajoro koko mu mutwe wanyu mwumva ko mufite pawa muzi neza kandi amahugurwa mwarayakoze ntabwo ariko mutizi igisirikare muracyiga murarakize cyane amahugurwa yose mwarayakoze mwizi bisirikare murabizi neza cyane ariko iyo wavuze ngo komande ngo komanda inshifu ofu yamudi fosizi heno mukavuga ngo niwe mugaba mukuru w'ingabo z'u rwanda ntabwo bivuze ko mutatira itegeko nshinga kugira ngo mwumve ibyo yavuze indahiro ubundi mwagombye kuba mukora ni iya mbere ni iya irika ni iya konsititisiyo ni nshinga ntabwo wafata abasirikare ngo bajyane mozambique bajye gupfira aya bandi bazi ari ibimuga noneho nibagaruka mu bw'ibiti hari iya yari ubu voluntaire bari gukorera ubushake mwarimu nkari abakorerabushake biriya bintu ni bike kabandana wagiyeyo yaratashye we baramuha poromosheni bamugize leta inajeni ntihari we bamuhembye yagiye ku rundi rwego yenda n'abariya bazazi bahasimbize ariko ibyabaye ni ibinyoma ni nitirigisi zakoreshejwe kugira ngo bemere kugenda bafite morale bajya gukora akazi bavuga bati ni inampfa nzapfa ari ishema ry'u rwanda mfite n'icyo nzasigereye umuryango wawe ishema ntarihari kubera ko nta nyungu zindi u rwanda rufite ari muri muzambikorezi za kagame wenyine na nyusi wenyine ntabwo ari ishema ry'u rwanda nta n'ubwo abanyarwanda bazavuga ngo mwaduhije ishema no kubera ko ziriya ntambara ntabwo tuzizi ntabwo tuzi amasezerano yayo hagati ya nyusi na kagame ibi byose bariya basirikare barabibona bakicecekera ubu rero ni byiza ko noneho ubu abandi bantu bagiye kujya basimbura nawe bamenye ko ari forode ari ibintu by'ibinyoma ndetse hari abagendaga ubundi abantu bagiye muri misiyo bavuga ati njyewe nzaza nzazandongora nzagura akazi kibanza babisobanukiwe reka rero nongere mbashimire aho twari kumwe muri uyu mugoroba ni Jean Paul naho ijamporoubutaha ndetse na hejo mugire ibihe byiza É uma horse.